TV ubuzima butoshye. Nshuti bakundwa mwese, rero abiyemeje gutanga igihe cyanyu uyu mwanya, ndagira ngo mbabwire nti tubahaye ikaze hano ku buzima butoshye. Ndagira ngo rero uyu mwanya tugenere ikiganiro cyihariye kirebana n'imirire iboneye, imirire myiza, imirire ushobora gushyira mu bikorwa, cyangwa se imibereho wagira ishingiye ku mirire kugira ngo urinde, ukingire kandi uvure umutima. Umutima ni rumwe mu ngingo z'ingenzi cyane mu mubiri w'umuntu kugira ngo umuntu abeho, agire ubutaraga, agire ubuzima bwiza, impagarike ye ibeho imeze neza, cyane ko ari n'urugingo rujya rukunda gukora ubutaruhuka gusa kugeza igihe upfiriye, kugeza igihe uvire mu mubiri uhereye uri mu nda utaravuka, kuzageza igihe uzavira mu mubiri. Umutima ni rumwe mu ngingo zikora ubutaruhuka. Kandi nanone ikindi tuzi ku mutima nuko ari rumwe mu ngingo z'ingirakamaro ku mubiri wose, kuko umutima ni wo wakira amaraso meza ukayamisha cyangwa se ukayasunika ukayakwirakwiza mu mubiri wose muri rusange. Uyakira avuye mu bihaha, mu bihanaho birumvikana ubwo aba yagezemo yarakomotse muri bya bindi tuba twariye. Noneho rero umutima imaze kuyakira ni ukuyamisha mu mubiri wose ukayohereza hakoreshejwe imitsi y'amaraso y'imijyana, hanyuma amaraso akazerera mu mubiri agenda agaburira buri rugingo rw'umubiri w'umuntu, maze noneho ayo maraso inzira anyuramo agenda ahura n'imyanda yazamara kwandura. Rero akazagaruka mu bihaha anyuze mu mitsi bita imitsi y'imigarura, maze noneho rero ayo maraso yagera mu bihaha, ibihaha bikayayungurura byifashishije umwuka mwiza tuba twahumetse, tuba twinjije. Noneho rero amaraso yamara kuyungururwa, ibihaha bikongera bikayohereza mu mutima, umutima nawo ukongera ukayohereza mu mubiri, hanyuma yazamara kwandura akagarurwa mu bihaha bikongera bikayayungurura, akongera koherezwa mu mutima, umutima nanone ukongera ukayohereza mu mubiri. Urwo ni urugendo rero rw'amaraso ajya akora mu mubiri w'umuntu, icyo bita urugendo rugufi. Ubwo ni ukuvuga ngo tuba tubisobanuye mu ncamake, ariko ni mu rwego rwo kugira ngo tugaragaze uko umutima ufite akamaro ku ngingo zitandukanye z'umubiri w'umuntu. Ni byiza rero ko abantu babimenya. Rero uyu mutima mu mikorere yawo ushobora guhura n'ibibazo ukaba warwara. Iyo warwaye rero dukwiriye kumenya uko dukwiriye kuvura, cyangwa se nanone waba ushaka kwirinda, kwikingira, ukikingira indwara zishobora kwibasira umutima kugira ngo utazazirwara, bisaba ko umenya neza, twunguka ubumenyi, maze ubumenyi bukaba bwadufasha mu birebana n'uko twakingira umutima. Bimwe rero mu biribwa ushobora kwitabaza igihe warwaye cyangwa se igihe utararwara, ibi ngibi bikaba byakubera umuti kandi bikaba bikubera n'inkingo mu birebana no kwikingira no kwivura indwara z'umutima, ni nk'imbuto ngo ni cya mbere turavugaho ibitandukanye byinshi. Ngo rero hari imbuto ushobora gukunda gukoresha, hari imboga, icyo ni icya kabiri, hari imboga mvuga ni imboga rwatsi birumvikana, hanyuma hakaza ibinyamisogwe, nabyo ni umuti mwiza n'inkingo zikomeye cyane ku mwiji ku mutima, hanyuma hakaza ibinyampeke, nabyo ni byiza cyane, ndetse n'ibindi tugomba kumenya cyane cyane ibyo tugomba kwirinda gukunda gukoresha igihe tudashaka kurwara umutima. Ubwo nabyo tukaba twagira bike tubabwiramo, ubwo ndavuga nk'umunyu, umunyu mvaruganda, isukari mvaruganda, icyayi, ikawa, inyama, urugimbu rukomoka ku nyamaswa muri rusange, ndetse n'ibindi byose bikangura umubiri, ibyo bita les excitants, ibyo byose ni ukubyirinda. Biradusaba rero kubinyuramo, tugaruka inyuma dusa n'abagenda dusobanuraho bike cyane kuri buri kantu akari kukose muri ibi ngibi maze kuvuga. Nko kubirebana n'imbuto, ibirebana n'imbuto wakunda kuzirya birumvikana, ariko atari ukuzirya bya bindi bisanzwe ngo nari imbuto kubera ko hariye agatunda k'ikinyomoro kamwe kamara kuja se akaronji ngo wari imbuto. Oya, ahubwo ubwo buryo bwo kuzikoresha igihe uri kuzirya ku magaburo asanzwe y'ibyo kurya bitetse, icyo gihe ushobora gukoresha amoko atarenze atatu, kandi noneho rero ukajya ukoresha udutunda nanone tubiri cyangwa dutatu kuri buri bwoko. Ni igihe uri kurya imbuto ariko wazifatanije n'ibindi byo kurya bitetse.
Naho igihe ufashe indi gahunda yo gukoresha imbuto zonyine, ubwo ni ukuvuga gahunda yo kwiririrwa imbuto gusa, ukagena umunsi mu cyumweru atari umwe gusa ariko iminsi igera kuri ibiri cyangwa itatu, itatu niyo myiza. Noneho rero ukagena uti uyu munsi ndiririrwa imbuto gusa, nta byo kurya bitetse biragera mu nda yanjye. Icyo gihe rero ubigenza uti, ufata amoko ane cyangwa atanu atandukanye y'imbuto, noneho rero ukarya ugahaga, ukarya ugahaga. Ubwo tuvuze amoko ane cyangwa atanu y'imbuto, ni ugufata wenda nk'imineke, ugafata nka marakuja, ni ingenzi cyane yo ntigomba no kuburamo, ugafata nk'inanasi, ugafata amaronji, ugafata pome. Ubwo ayo ni amoko atandukanye agiye atandukana y'imbuto. Ufata amoko rero ane cyangwa atanu, noneho ukarya izo mbuto ugahaga, kuko niryo gaburo uba uririrwa ryonyine, kuko nta byo kurya bitetse urarya. Kuri iryo gaburo ushobora gufataho n'umukati ariko wuzuye, wa wundi wakozwe mu ngano, mu binyampeke byuzuye bitanogererejwe mu nganda, icyo bita pain complet. Noneho rero ukaba washozaho akanyobwa gashyushye katari kenshi, kuko ntabwo uburanywa ibinyobwa byinshi kuko uri kurya, ariko washozaho nka romarin ariko ishyushye, washyizemo ubuki, kuko nabwo ni umuti mwiza cyane ku ndwara z'umutima, kuko bukungaye cyane kuri vitamine zo mu gatsiko ka B. Hanyuma none ukaba wafataho n'inzabibu, ibiko bitatu byazo. Inzabibu nizo bita grapes cyangwa se raisin. Zirazana rero izi nzabibu, ugafata ibiko bitatu umaze kurya za mbuto zawe. Noneho ibi ngibi urabifata ku igaburo rya mu gitondo nko mu saa tatu, nibyo byiza. Hanyuma noneho ubirye ubyiririrwe, ni ukuvuga mu masaha atarenze saa tatu. Hanyuma noneho ukarya ugahaga, ukabyiririrwa kuri ayo manywa, nta byo kurya bitetse, uraza kurya iryo gaburo niryo uririrwa kugera nimugoroba. Ngo rero ushaka kwigirira neza, uramutse ubifitiye n'ubushobozi, byaba byiza ko iryo gaburo wanarirarira, noneho wakaba ari byo urarira, bikaba ibyo kurya byawe by'amanywa n'umugoroba, noneho ukaba wigiriye neza, ukaba wivuye neza. Ku birebana rero n'imboga, imboga mu birebana n'imboga ku byo kuvura cyangwa se gukingira umutima, nazo zirakoreshwa kandi ni ingenzi cyane. Hari ugukunda kurya imboga rwatsi hafi buri munsi, iminsi itari munsi yine mu cyumweru. Noneho muri iyo minsi ukaba wafata imboga zitetse, birumvikana baba batetse zitandukanye, amoko atandukanye. Ariko nanone hakaba hari n'uburyo bwo gukoresha izindi mboga, ukazikoresha ari mbisi zitahuye n'umuriro. Ubwo ni kwa gufata salade y'imboga, ushobora gufata nk'igitunguru cya onyo, amashuse, hanyuma noneho rero ukabikatagura, ugakatiraho indimu, ugashyiraho akayiko gato cyane k'ubuki, ugashyiraho n'ibiyiko bibiri by'amavuta yayerayo, niyo meza ku ndwara z'umutima. Ariko ushobora gukoresha n'andi mavuta ataremereye, ya yandi nyine y'ibimera nk'ay'ibihwagari, ariko erayo niyo nziza ku birebana n'indwara z'umutima. Iyo salade rero urayifata ku igaburo ry'amanywa, hanyuma noneho rero ntabwo ariyo yonyine urya, ahubwo ni igihe ugiye gufata igaburo ry'amanywa ukabanza warya iyo salade, ukabona gukurikizaho bya byo kurya byawe bitetse wagennye uri buze kurya. Noneho ibyo ngibyo urabikora ukajya wirenza umunsi n'ubundi, ukabikora iminsi igera kuri ine mu cyumweru. Ushobora kurangiza ukwezi muri gahunda ibanza, ariko nanone ushobora gukomeza kuko nta ngaruka zabyo, kandi ni byiza ko ugira imirire iboneye igihe ushaka kwikingira cyangwa se igihe urwaye umutima nyine, indwara z'umutima. Noneho ku munsi wabikoze, ku munsi wakoze iyo salade muri ya minsi itandukanye, biba byiza ko mu gitondo na nimugoroba, ubwo salade wayikoresheje ku manywa, mu gitondo na nimugoroba ukaba wagira gahunda yo kunywa umutobe w'imboga mbisi zidatetse. Ubwo izi mboga rero uzikoramo umutobe, hanyuma noneho ukawunywa. Muri rusange umutobe mwiza cyane wo gukingira no kuvura indwara z'umutima ni umutobe wa sereri ndetse na tungurusumu, aho ufata umukamato wa sereri warangiza ukazisekurana na tungurusumu akarayi kose, ka karayi kose nyine uko kangana, warangiza ugashyiramo ibirahuri bibiri by'amazi, icyo bita glasses cyangwa se verre, amaverre abiri, hanyuma ukabitereka iminota nk'icumi, byamara kwikamura neza
ukabiyungurura, wamara kubiyungurura ikirahuri kimwe cyo mutobe uragifata mu gitondo. Uwo mutobe nyine ngo ni ji, bamwe bayita ngo ni ji, abandi ngo ni joyce. Ubwo rero iyo juice cyangwa se ji yawe, uwo mutobe wawe, urafata ikirahuri kimwe mu gitondo, ikindi ni mugoroba. Ariko mbere yo kufata ukabanza washyiramo ubuki, ukanakamuriramo indimu. Ubwo noneho ukabikora cyagiye wakoze na salade ya zamboga mbisi kumanywa, maze ukabikora inshuro enye mu cyumweru, kuko imbuto wazikoze wazifashe gatatu mu cyumweru. Kandi muziko imbuto n'imboga bidahurizwa ku igaburo rimwe, niyo mpamvu ugenda ubusanya iminsi. Hakaba hari ibindi bintu rero ugomba gukora, nko gukunda kurya ibinyampeke nyine nkuko nabivuze. Ariko ibinyampeke biba byiza kuba wabikoramo umutsima cyangwa se umukati w'ibinyampeke byuzuye. Uyu mukati ukaba ufata muri cya gihe cy'imbuto cyangwa se kuri rya gaburo ry'imboga, nazo nta kibazo, ntabwo bizirana. Hanyuma noneho ukaba wanakoresha n'ibinyampeke mu bundi buryo, nko gufata ingano ukazinika iyo zimeze cyangwa se iyo zinitse blege trempe, cyangwa se zameze ari ingano zimejeje blegerme. Izo ngizo nanone ushobora kuzifata, ushobora kuba wafata gahunda yo gufata ibyiko bitanu nyuma y'igaburo rya nimugoroba, ukarangiza iminsi icumi ufata ibyiko bitanu by'ingano zinitse cyangwa se zimeze. Hanyuma noneho iyo minsi icumi yarangira ukajya urafata gahunda yo gufata ibiko bibiri nyuma ya buri gaburo. Ingano wazikoresha mu gitondo, wazikoresha ku manywa, wanazikoresha na nimugoroba, nta kibazo. Ibindi ugomba kwiribandaho muri urwo rwego rw'ibinyampeke ni nka makaroni. Muzi neza ko zikorwa mu ngano, nazo ni nziza cyane ku barwayi b'umutima ndetse n'abafite ibibazo mu mara. Noneho gahunda yo kugira ibyo wirinda, hari nk'umunyu mvaruganda. Uyumunyu mvaruganda, umunyu wo mu mangazini sel de cuisine, uyu nguyu usanzwe nyine tugura mu mangazini, si mwiza cyane, si mwiza ku burwayi bw'umutima. Ni byiza kuwushyira ku ruhande. Ushobora gukoresha icyakora ukawusimbuza umunyu w'umwimerere mvanyanja. Umunyu w'umwimerere mvanyanja, uwo nguwo ushobora kuwusimbuza, kandi turanawubafitiye. Abawukeneye dushobora kuwubagezaho muhamagaye cyangwa se muhigereye. Ubwo washaka guhamagara ni 0788 35 12 76. 0788 35 12 76, cyangwa se ugahamagara kuri 0788 76 59 43. Niyo ya kabiri ndayisubiramo, 0788 76 59 43. Ubwo rero wahamagara nta kibazo tukawukugezaho. N'isukari rero y'imvaruganda nayo ugomba kuyirinda, kuko yonona umutima muri rusange, ndetse n'umwijima n'izindi ngingo n'ubwonko burimo. Ndetse iyi sukari ikaba umujura kabuhariwe wa calcium, yayindi ikoresha neza umutima. Ubwo rero birumvikana ko iyo umubiri wawe ubuze calcium ihagije, umutima wawe nawo ukora nabi n'ubwonko bugakora nabi, ndetse n'amagufwa yawe akaba yakorohera cyangwa se ukaba warwara indwara zimwe na zimwe zishobora kwibasira n'igikanka cyawe, by'umwihariko umugongo ndetse n'izindi n'izindi. Ngo rero isukari ni ngombwa kuyishyira ku ruhande, ukaba wayisimbuza ubuki cyangwa se ukayisimbuza isukari y'umwimerere. Isukari y'umwimerere icyo bita brown sugar cyangwa se sucre roux, ariko ya indi nyine y'umwimerere itaranogererejwe cyane mu nganda. Ubwo rero iyo sukari nayo tushobora kuyibagezaho, muyikeneye nayo tuba tuyifite. Ubwo rero ni byiza gusa ababikeneye. Ubwo rero murumva ko keretse niwirangaraho gusa. Ibindi ugomba kwirinda ni ukwirinda kunywa icyayi na kawa. Hanyuma noneho kubera ko uburyo bwiza bwo kugorora imirire, igihe tubabwiye ububi bw'ibintu tubaha n'ibyabisimbura. Ubwo rero abatazanywa ikawa, ubwo abo ngabo bashobora kuyisimbuza nka romarin, icyo wapfa kwita ngo ni icyayi cya romarin. Ariko si icyayi cya romarin ahubwo ni romarin ubwayo nyine, amazi ya romarin wakoreshejemo ubuki cyangwa se ya sukari y'umwimerere. Hanyuma hari n'ibindi bimera ushobora gukoresha, amababi ya voka, inyabarasanya wazikoresha, cyangwa se mucayica iyo bita citronelle, ndetse n'ibindi bitandukanye by'ibimera byiza bigira umubiri neza, ushobora gukoresha mu mwanya w'amajyani y'icyayi cyangwa se ayikawa. Byo bifite kafeyine yonona umubiri, ikonona umutima mu mikorere yawo, ikonona ubwonko ndetse n'izindi ngingo z'umubiri.
Ibyo rero bikaba ari bimwe mu byo wakora kugira ngo ufate neza umutima wawe, noneho umutima ugubwe neza, ukore neza, umuntu agire ubutaraga, agire ubuzima buzima, agire ubuzima butoshye. Izo rero zikaba zari inama twabahaga kugira ngo mugire umutima ukora neza. Bikaba byiza rero gukomeza gukurikirana muri iri shuri rigari cyane ryitwa ubuzima butoshye, kugira ngo ibyo tuhungukira bitugira akamaro, bikagirire abacu ndetse n'inshuti n'abavandimwe. Ubu rero icyo twababwira gusa mbere yo gusezeranaho muri aka kanya, tukaba twababwira tuti mwibuke gukora subscribe, nyaboneka mwiyandikishe mukore abonnement, mukanda kuri subscribe cyangwa se sabone ririya jambo ritukura riri munsi ya video, urakandaho haze n'akazogera nako ukandeho, hanyuma ukande ku nyuguti all, ni ukuvuga inyuguti eshatu nyine ALL cyangwa se ARL, hanyuma ugakandaho. Ubwo noneho ibyo dushyize kuri YouTube ako kanya bikajya bihita bikugeraho, utagombye washakisha, utagombye bitakazamo igihe. Noneho rero ugahita ubimenya, ukabikurikirana, bikakungura ubumenyi bwo kwirwanaho no kurwana ku bandi. Igisigaye rero twabasezeraho tubifuriza ubuzima bwiza, tubifuriza ubuzima butoshye, mukomeze guhirimbanira kugira umutima ukora neza, kugira ngo n'amaraso agende neza mu mubiri, maze noneho rero n'umubiri wawe ukore neza. Ubwo rero ku ndwara zitandukanye z'umutima, iyo ni imwe mu mirire wakoresha, ndetse n'abadashaka kuwurwara nabo bashobora gukoresha iyi mirire. Ahasigaye rero turacyari kumwe ku buzima butoshye ku Mana. UBTV ubuzima butoshye.